iwako ibaze muhandi radio Kiss FM numva nubufu umva nkubwira yo mane ngo ndashaka umukunzi ngo w'inzobe mugufiya ufite ibiro 35 ufite amashuri ane ya primary come on man yeah subyo kumva nibyo biganira bari mu men that's bullshit man wo kambwira ngo yo station koko nje yanki na mane busi yo station yanki na gute